bwe murasezerana iki ivanga mutungo risesuye oya reka tubikoresha nyenda wo mugore oya reka urabyibuka suko nabikoze nyira isa kamano sano gwe aka ivanga mutungo risesuye ivanga mutungo muntu Good evening, good afternoon, good morning to everyone out there. Hello. Hi. Yes, ndagusuje rero. Sorry. Aherereye hose waburi mu ntara zigize igihugu cyacu waburi hanze y'igihugu mwese abacu ndabasuhuje aho muherereye hose mwumve yuko tuba twambiriye kinene cyane. Byaye mu 50 nago biruzo. Guys, if you are new here, please subscribe. Ako tubabwire aho ubigeze. Byarahagaze none. Byarahagaze. Byarahagaze sinzi imana. Nyuma y'iki kiganiro turabemerera ko tuzababwira aho bigeze. Uyu munsi tugira iko tubyenza noneho nyuma ya kiro kiganiro nitubona ari impinduka basi nitubona abantu igihumbi. Tuzaza tuza tubibabwira. Cyane kuko haza babura abantu bakeye. Ubwo rero guys nimba uri mushyashya cyangwa se niba ukunda kutwire bivuga ngo biba bikoga ndabikunda niko muvuga reka tuba tubizi turabizi ntugire ubwoba don't worry basabwa ngo bya bikoga ibyo bishya ngo byiga bishinyika nuko nyine turabizi kandi ntacyo bigitwa n'abaturanga n'ibya bikoga ati ngo byo guhora n'abantu ngo bya bikoga ntabyo zica bikoga bibiri ngo byirwa biseka ngo bibyibushye cyahaze cya turabizi nta kibazo no offense it's okay uko rero niba rero uvuga ati kajye kureba bya bikobwa utarakanda ku mutuku wahakanze ko urabije kanda kuri subscribe urahita ubona akantu kakazugera uhita ukandaho kuri all uvuga ngo ikiganiro cyose dusohoye ukibone uko dusohora ukibone uko dusohora ukibone so why are you looking at me like that You go to Sochiga. No, that's a mind. That's it. Kera ni usohora ibiganiro uko asohoye ubibona chika ikinyarwanda titre ndaza kubibashirira chire na kamera mani basorete man let's go to topi anyway bagakenewe nakoreka ntago ndyana ngomba kuza Ako zibundi guys nka mbabazi ubu tugiye dukora ibiganiro tubabaye ni mwana bireba koko abantu bafite ama depression clear abantu babaye abantu baba bigunze cyane cyane abantu baba mu mahanga nta baturanye benshi b'abanyarwanda baba bafite wenda ngo murajya gutaramana naki abakumbuye no kumva abantu bavuga urimi rw'iwaberega so we have to talk tugomba kuganira tugatebya tukibikiranya ikinyarwanda ukuntu gikomeye ukuntu kigira amagambo make make kubi Anyway, twoje kukwibutsa ko ukeneye ahantu heza ho gusohokera nabawe ni aha ntahandi ni iwacu +250 msonatije gusohokere iwacu twambaye imyenda yabacu uri kurundi rwego That's good man Anyway yeah uyu munsi tuganira hari ibintu twabonye ejo bundi hari aka video twabonye baraza turaza kugashaka tugashyiremo ko abantu bagiye mu murenge gusezerana Then usezeranye arabaza ati se murifuza gusezeranya gute ikibazo cya mbere cyabaye gikomeye ni uko ari umugore watangiye asubiza buriya muri ya video nicyo kibazo kirimo gikomeye video ikibazo kirimo gikomeye ni uko babajije bwa mbere mu mateka umugore yasubije mbere y'umugabo oya narigize ngo nicyo kibazo cyabaye ikibazo cyabaye buriya umugabo aza kuvuga umugore yari gukurikiza ibyo umugabo wavuze End of the day. Ariko babajije umugore niwe wagize. Yari yambaye agapfukamunwa.
none mwebwe murasezerana iki ivanga mutungo risesuye oya reka tubikoresha nyenda bo mugore oya reka urabyibuka suko nabikoze nyira isa kamano Habari. None ubu ngubu uragenda na stress nago reka mba bizu kuri mu Rwanda abantu baganira kuri iyo ngingo. Ni bakeya. Umva. Ni bake cyane. Ngaruka umbwira umugabo umugore yaravuze ngo ivanga mutungo risesuye. Umva byose. Umugabo ivanga mutungo muhahana. Ni kuvuga ngo ibyo yarafite ku ruhande wapi? Ni kuvuga ngo ibyo umuntu yarafite donc ibyo usanganye umuntu arabigumana nawe ugumana ibyawe. Niko muga. Noneho ariko that's good man. Umuntu aba amaze imyaka akora arundanya. Noneho nyine kuza. Ukaza from somewhere ngo ivanga mutungo risesu. Uje kuvanga iki? Afite umutwe gusa baraje kuvanga. N'agapfukamutungo risesu. Oh my guys, no, I just want to video. I'm going to look at it. I'm going to watch it. I'm going to watch it. I'm going to watch it. Ariko rokere yabwiye abagabo bakoze inama. Nese munanditse ngaba katuzuka bakoze inama gara sohotse wa. Narabona nebye nanone saba ko ya postinze. Nyine niko za bere postinze. Yese yandika ngo dore wa mugabo papa. Ngo rokere yabanje kuganiriza mbere y'ubukwe. Ela nagikwe muri iyi minsi. Oya birabira cyakora. Bon. Ikintu cya mbere nuko uriya mugabo arakuze cyane. Buriya niba uri umukobwa udatinga n'umugabo mukuru wenda ufite abana wa w'umudivorce ukaba wowe utamukunda just as like uramukunda nyine nk'umuntu muzabana true love uvuga ngo reka nyine dusezerane ngo ibyo afite tuzabigabana abakate bakoze inama urumva babyigaho basanga iyo mitwe barayibavumburana nta mugabo uzagukundira niba umuntu amaze imyaka afite abana byonsiyo afite abana biba agomba kugabanya iyo mitungo yari umudivorce byanze bikunze anyway I don't have amakuru menshi ariko ni mukuru pe ugejeje no biragaragara ni mukuru rwose rwa ngo afite ibintu yakoze ikintu abagore tutugira uzi impamvu abantu hanze badafite ibyo bintu si buri wese afite ibyo exactly nta musango ku giti cy'umukobwa afite imitungo ye umugabo nawe afite imitungo ye kandi nta nubwo bakundana rega batagitinganya ku mitungo wapi habwa ati twikorere famiye twikundanire ubuzima bukomeze naho twebwe ubujo si twara bukwedwe risesuye ariko gice akakumenya nka final kuko nabonye babasohora bagiye kubiganiraho nshaka ngo kumenya ariko nundi birumvikana byaje ari ivangura mutungo muhahana ivanga mutungo cyane ivanga mutungo ariko mahano ni saba kre buriya abantu nyine mba numva bikanganye uretse ko nabyo nta kintu bitwaye mu buzi inshingano n'abantu basezerana ivangura mutungo burundu
ako nanjye ndumva mu hantu ni sawa cause of course ibye nyina rarifite ariko ibyo tujye gushakira hamwe bibyaje giye kuvunikira icyarimwe ntari eh ya ni sawa ubu se yavuga ivangura mutunga nyamukobwa ari kwifatatera ntagikwe cyakuta giseswa umukobwa uvugiye givanga mutungo risese akuye kureseso uramusara ivangura mutungo bebe shamwe kubanza mu biganire yo yes nje kintu cyambere oya kubera ko abantu bazi ko wa muderi abantu bose babaje ivanga mutungo risese ngo yarize yakoze inama yakoze inama itekereza ati nzagukora akantu mada roba rero ko abantu benshi bazi ko ari muri uwo murongo nago babanza kubiganira kandi ushobora gusanga yo partner afite ibindi bitekerezo yeah kandi nigerega nabana neza no kurusha ibyo kuvanga ivanga ariko tuvugisha kuri kre uretse wende umuntu akwikunda akavuga ati ndakwikundiye kugiti cyane mu byukuri uraho ikintu ufite muri wowe wenda imyenda yawe urumva usanze umuntu iyaba wenda ari umusore like njye kurabona nabonaga ari umugabo tu yawe umusore basa ari umutipretse ko nabo bakoze inama birumvikane ku muntu nimba afite izindi nshingano afite abana abyaye sibyo urashaka kujya kugana nayo imitungo yashatse udahari niba umukunze ibyo aravuga ngo aha rero mwajyaga muvuga ngo umutungo wa tipe wakuze ngo byibura ngo abayarubatse fondasiyo iyo fondasiyo yubaka fondasiyo noneho uzamusanga muzajya mubaka ninde iyo niyo uzagiraho uruhare uzi nkubaza ikintu kimwe juri ntari kumva neza urumva ko uwo mugabo we nago yaje hariya mu murenge nago ari ibintu yatekereje uwo munsi ndukuvuga ngo ni ibintu we yari asanzwe azi uzi ahantu umubare ahikosa ukuntu niba we kuko nk'ibisanzwe watubwiye wa mugani ngo nk'umuderi w'abanyarwanda n'abanyarwandakazi bagenda bazi ko ni ivangamutungo si ibyo akenshi siko biba bimeze ariko niba umugabo we yari abizi ko bitazamera nka kwa kundi dusanzwe tubizi abizi neza ko azasinya ivanga mutungo muhahana nibyo babibita kuki before marriage before wajya mu murenge aticaye ngo n'umugore we babiganireho sibyo ambwiye ati rero nk'ibisanzwe abantu bose babizi bigenda gushyira gushya ko ngenda ashaka ko bigenda batarenze kujya kwisiga abantu kuriya hanyuma se uwo mugore we kubera icyo aticaye ngo amaze umugabo we yari azi ko ari ibisanzwe ibisanzwe bihe muhahana bwa mbere se yigeze ashaka se avuga ngo ni ubwa kabiri nshatse ni ukubisanzwe ntabwo rero maze kutubwira ngo ni umuderi niko abantu bose babikora umva nkubwire n'ababikora benshi birangira n'ubundi impamvu babikora ni uko ntacyo baba bavanga please mwese muravanga imyenda yanyu muvanga wenda amatera mwaguze hari ikindi I think ko wapi bakagombye kubivugana mbere nyine bakagombye ariko ntabwo wambwira ngo ni umugabo wagombaga kubizana ikindi cya kabiri umugabo kubera ko azi imyumvire abakobwa baba bafite kandi akaba amukunda yavuze ati reka mwihorere ni urugero ashobora kuba ateka mwihorere igihe tujya mu murenge nzabivuga mbese azaba yatumiye abantu hanyuma ajya kuvuga ngo impamvu nanze ko dushakana ngo ni uko uvuze ngo tuzavanga icyo cyo kirashoboka kandi uwo mukobwa ashobora kuba yabimubwira mbere yari guhita yesi ndetse ko n'ubundi imyubakire y'icyo gihe nyuma yaho mbese ni nka kwa kundi umugabo ashaka afite umwana akavuga ngo sinzabimubwira ngo nzabimubwira twarageze ibyo umwana byari ni case my dear ariko utu tw'udushya dukunda kubera mu mirenge gaze mujye muturebaho mbere nk'ubu hari utundi natwo twabonye mugabo baze bakamuterekera umwana mu bukwe maho nako mu murenge yarabeshye umukobwa noneho w'ikibabaje ngo nta mugore afite ngo ni imanzi inama mwakoze hari igihe bapfubana oya reka mubabwire kregeye ibintu by'ivanga mutungo mu hantu njye nagira inama abantu benshi ko ari byo bazajya bikoreshereza kuba bafite imitungo ariko girls muhaguruke mukorere amafaranga yanyu stop looking for men bakoreye ibintu bafite ama etage ukabura aho ngaho gusa ubyuka mu gitondo wambara wigi abishyize ku rundi mukambara wigi ngo ugiye kureba ngo nkomugura sose ngo ahantu heza ngo abagabo connection ngo akubone wabyutse mu gitondo ugatekereza kintu wakora you brought up a good topic man iyo tuzayiganiraho umukobwa akabyuka akikora akitera makiyaje ibyo byo baba babifite makiyaje kadodo hagahumura neza handi acaka avuga ati kana kaciyeho juraciyeho akagenda akicara convention
ngagiye kuri ngo arahura n'abantu basirimutse ibyo simbyanze ariko wivuga ngo arahura n'abantu basirimutse just kujya mu dating basi byambare ujye aho hantu kugira ngo ubone umuntu wabona opportunity y'ubuzima ubikorere ubona ugitekerezo ariko stop wearing wigs mugere mwirwe mwicaye ngo Kigali hate akagaruka kandi ugafateje uyinwe kuva mu gitoro kwiza nimugoroba gutegereje abagabo umusajya muhura bafite ama etage yabo bafite ama modoka yabo bafite buri kimwe nimurangiza mujya gusezerana ivanga mutungo muhahana zarebe ibyo zahaha wariteretse anyway guys reka jule reka tujye kuri conclusion gusa ikintu kimwe cyonyine nge nigiye muri no video nuko we ladies have to work yes we have to work hard and harder ariko ikintu kibabaje ahubwo ngo umubwire ke tute twava ahantu nuko ntumugore ufite amafaranga ye ntago ashobora guvanga ntashobora why kuki tukikunda cyane umukobwa ufite amafaranga ye yakoreye kabisa ufite ikofi ntago ashobora kugira ngo amubaze ngo yasezerane iki ivanga umutungo usanzwe aravuga ngo umva niba atari muhahano ni ivanga umutungo we kirirwa ujya nakureba byonyine rihera mu ngo z'abagore barimo hano muri Kigali bafite bifite ntashobora gukora ku mafaranga ye mugabo umuriro washize kandi ubwo arafite amafaranga kuko nakureka ukaba muke guys rero icyo nababwiraga nge konkizyo twarayikoze yonye emba inama nakubwira nuko we mukobwa udukurikiye we mugore udukurikiye you have to ugomba gukora ugakora ugatunga n'amafaranga witegerereza buri kimwe cyose mu mugabo ikindi nge na inama twakoze nubwo ari wasibye we mukobwa we mugore udukurikiye kwanze agasuzuguro kwanze agasuzuguro tugomba gukora you guys umababwire ladies wake yes. up wake up ibintu byo kwirwa muri guhana amapasi ku matelefone si cumi na nini urane senga iki gisaza ngo gifite akantu se ejo bagatukana urane umugabo ngo urane kigore cyo cyapfuye ryari man you have a bright future kuki ushaka umuntu ngo ntacyo ngo cyo ngo mwabana imyaka itanu se yabapfuye yeah sure I know imyaka itanu ngo azabapfuye ngo ubundi sigaremo kiriya cyetaje shaka ariko kimenye ubwenge ubwo bwenge bwo gutrisha abagabo mufite mwabukoresheje mwishakishije ubuzima ku giti cyane let's meet kuri topic ikurikira aho tuzaza turi kugira yeah. noneho abani abakobwa noneho ubona ngo tubivuze neza kugira abakobwa inama tuzabashishura gufata ibiti kumva ko bita tsubira ku kibuno kaza umubyimba anyway ikindi nasoza mvuga guys nimba mugiye kubana mubanze muganire ibintu mbere na mbere yeah. kandi muhere kuri A up to Z apana gutari ku tuntu tumwe na tumwe kuko ibyo bintu byo bituma tubota ejo tukabona ku mbuga tugaseka nk'ubu turi kwisekera kandi ubu nyamukobwa numbaza abantu kuko ari ahantu hose rero please mujye muganira uganire n'umuntu umenye ngo ibi bintu sinzabishobora niba ntazabishobora rero ntagikwi ciao